muri make champion yagenze neza namwe murabibona nubwo bitari byoroshe twarafatanyije kumwe n'abagenzi banjye tubasha kubona insinzi namwe muri kubona hano ku ruhande rwawe uri muri team Rwanda izakina Tour du Rwanda ni ku nshuro ya 13 Bosco ni ibintu wakiriye gute kuba ugiye gukina irushanwa mpuzamahanga ku nshuro ya 13 urebye ku ruhare rwanjye niteguye neza ndabyishimiye kuba ngikina Tour du Rwanda ya 13 nk'uko ubivuga niteguye neza kwitwara neza kumwe n'abagenzi banjye dufatanyije kwa ndakeka ko dushobora kuzambera nziza gutandukanye n'umwaka washize ibanganire kugera ku buryo umuntu ageze imyaka 13 yose akina isiganwa riko urwego urebye icya mbere navuga kuri njye kuba nkirimo ku ruhare rwanjye kurangwa na discipline ku mukino wari wese kinyi cya kabiri gukunda umukino umwuga ni umwuga wanjye niyo mpamvu nyonze n'igihe kirekire nkinyiza Tour du Rwanda niko njye nabibona ariko ntahe mbyumva mu kabiri ati mu Rwanda n'abandi banyarwanda muzakina isiganwa abanyarwanda bizereye nuko mwa kudushigikira Tour du Rwanda ntiyoroshe irakomeye muri make natwe tuvuye mu marushanwa atandukanye tumeze neza ndakeka ko umwaka washize wenda twabonye amastage tuzabona andi mastage menshi gusumbaho ku buryo twanatwara na Tour du Rwanda nubwo bitaba byoroshe murakoze Bosco ni Tour du Rwanda iganje imihanda yo kuzamukana kuko ari mu kibuga cyawe ni iki cyo kwitega kuri wowe ku buryo bwihariye urebye ku ruhare rwanjye ubushize nashatse kurangizanya Grand Prix njya kugira ikibazo ku munsi wa nyuma ntinayirangizanya ku ntego yanjye numva ko amasiganwa nayo akinye meze neza na intego yanjye ni ukongera nkareba ukuntu natwara Grand Prix nkayirangizanya murakoze